Musore ntushobora kurenga aho ngaho n'umwana ntabwo bishoboka ntibishoboka subiza uwo mwana ahubwo vuba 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 kubwije ukuri ko utashobora kurenza uwo mwana aho ngaho subizayo subizayo ibeshe umurengana aho ngaho uhita ubibona wapfuye ukunda ubuzima bwawe urumva ushaka kubaho subizayo uwo mwana nta nubwo ushobora kurengaho mbere hose narasengaga kandi ndizera ntashidikanya nzi neza ko imana izongera ikangarukaho ijwi ry'imana rikangarukaho nabwiwe n'iki ko ari wowe wabimpaye n'abazemo n'abarozi kwa shitani na dayimoni wowe udakorana na buragaragara urareba ugasanga ubuzima bwanjye butwaye nijanditse mu bintu aba amaraso buri munsi arameneka ibintu ntazi biva bingendeho kuko nk'ubu ngubu koko basi mbwira aho nzivuriza abazi uzivuriza se wowe wivuza se yemwe none se niriwe nashakaga mama ko Rodrigue nawe yagiye mu bishyitse ko na telefone itari sinzi nabyutse nsanga naga ese ushatse kumbwira ko umuntu mubana gute utaza hafi ntabwo mbizi njye nabyutse nyuma yagiye ashobora kuba yagiye mu kazi iba hose cyagiye muri gahunda se ntabwo mushakaga byihutirwa namushakaga cyane
Ese ko nazindi ari bo zire wenda ngo aramutiriza cyetse wenda muzagaruka kumureba ari nka muri weekend atagoze. Kandi nimero z'umuntu ntamushakira ngo bakorane. Sha aba mubeshi kabisa. Gusangiye uko nyeka ntabwo agiye mu kazi. Ntabwo agiye mu kazi. Kurya namutegereza se? Ntabwo nabikwizeza. Ahubwo ibyo izazagaruka kumureba ejo cyangwa se kaza kuza ku kagoroba. I'm going to go to the house. Wowe nyine uko biri kose n'umubwira ko nawe uzawe ndagutunze. Usabira n'umwe. Rigo mukuru wose yashatse umugore. Ntabyo wari uzi se? Ndabona uri n'umwe mama wawe yamubyaye. Mfite n'umwana. Ugende ubwire abo ba demoni bose wagiye ubakura bose nibo bazakuvana n'ubundi. None se ubindi se ngo bafite imbaraga. Ikibaye cyose ndakimenya. Ni ukuvuga izina ry'Imana. Izina ry'Imana. Imana aramaze. None se ureka mwaza umwana wanjye aruzi ko umujyanye uri mu mugezi iyo umuvana. Nese ubundi ndakumva. Nese ukeka ko nari mujyanye he? Birankoresha nubwo bimoresha ibyo ntashaka ariko ibintu byose birabimbye. Ukeka se ko nari mujyanye he? Icyo ugiye gupanga cyose mba nakimenya. Ko wagiye kunyica nkahita mbyuka nkakunira. Cyangwa ubuzi neza yuko nkinywa amazi ko nahise mbimenya uri umwanzi wanjye kuva hasi kugera hejuru ahariho hose ntabwo nzanakubabarira ngiye kukwirukana muri ito yakujyanye ese mwana wanjye ari umujyanye ugira ikibazo ngiye kukwirukana wirukana nde urumva mvire muri uru wirukana nde iyi nzu ni ya Ben bise neza niko bizi niko mbizi none se atari erega umva nkubwe ntabwo mpanganye nawe genda umukozi kuba narakwanze umukozi bishaka kukwirukana kuba narakwanze rero ese ubundi wemera ko umuntu afite uburenganzira bwo kundi washaka urabyemera mbese ibyo se mbyari cyo ari cyo mbivuza ugomba kunkunda ngo ibyo byose kugira ngo byemere nubwo wagiye mu bagini ngo kugira ngo uzanyi yake bakagutegeka kujya nkubita ukaniga ibiki byose sinzi ni wowe waryo kugira ngo warurire ibitungo yanjye cyangwa ya Ben urumva ariko icyo mubwiye cyo saa yawe ya nyuma yageze iminsi 40 y'umujura yawe yakurangiranye ugiye kuva hano kandi uragenda wirukanka nirukanzwa n'iki ayo magini umva ko ngiye kuba umuntu w'Imana nanjye impangane nayo none utabije umva rero nkubwire sibyo agakintu urimo nimba banza utegure neza umenye Diane iyo ntafite umva iyo ntafite amagini mba mfite Imana yo mwishye wowe usa n'umuntu usenga wowe banza usenge umenye ngo Diane ni muntu ki wumvise neza icyo nicyo nakubwira naho utarasenga ngo ujye ku mavi uzapfa nta n'umwe ni izina ry'Imana we dia usenga nta muntu utazajya mu ijuru ariko urasebye ngo uhetse umwana ngo uguye inzira urangije wongera kugwagwana umugarura baguhe ku mwana se guhe ku mwana si urukundo bwo gukunda umwana ariko umuntu umwana nkana nimba unyanga ni gute ukunda umwana nawe ariko umwana nakubwiye ko agomba kuba uwanjye wowe w'umusazi wataye umutwe wirirwa utwita abapfa wabyara umwana nkuri sawa nyine ubwo ndi umusazi nta kintu umusazi ijana ku ijana fata indobo yijyane n'amazi arimo yajyana umva imbere Hanisoni uzongera unige nzongere unige nabishatse nanakuniga ari nakwize hera bamukobwa uniga uniga iki nabishatse nakuniga hanisoni urazo nderesa hibisatsi bibijwira bibose hanosese Rodrigue rero ndaza kumubwira ko aje kumureba ukamubwira nimba kumubwira nyine ibyo mu mashakira bidashoboka ubwo muravugana uzagaruka kumureba ejo cyangwa se ikindi gihe uzabona umwanya izo nzagihe bibaye byiza wamubwira ahubwo nawe
agashyiraho telefone kuko arakenera. Siko wajya ngo namushakira amahoro kuko mu. Oya namahoro ariko ubunda uko mba numva ubugira intambara ngo namahoro namahoro bisa taramahoro nabagihagaza. Oya. Nabirenze nyine nta. Ahubwo ari amahoro nago akomeje kugwatiriza uvuga nzagiye. Impamvu nuko telefone yitari. Ya. Kandi buriyo wavuganye n'umuntu ukamubura ukabura na telefone ye. Buriya nta namahoro ufite. Ariko ameze neza wigira ikibazo ameze neza. Bose uba hari muri kumwe. Niba n'iki se niba yagiye telefone ikaba itari. Wabona abana imwambuye cyangwa abana mwishe amenya se ari iki. Aradiri gushaka kumweruka kera. Ura ntabwo ari umwana bagakata. Aha. Ntabwo wamenya ibyo ari by'umuntu mutagendanye ntiwamenya ibyo. Ese muri kuki mukuru wataje kumwira? Ariko none se hari mukuru we hari nanjye hari ibirenze. Siko wavuze ko udakunda kuba ufite umwanya. Nawe nta waba afite wenda we burasumbije kubura kumwe. Ndumva hari mushaka kuba mufite ibintu muri gupanga ibindi. Ntabyo ntabwo nabyivangamo. Ntabyo dupanga. None se ubundi abantu bavukana niba bagomba kuvugana buri kimwe cyose. Ubwo ni ibyari nyine gusa mbashije kuba wambara n'amakuru ntari kuzapfa amenye. Ntabwo niba mujya muganira ariko. Kubuje we, oya tuganira se byaba. Ariko buriya byanjye nawe yagiye. Agataho nta n'uwamurenganya. Icya mbere ntujya mbona. Icya kabiri ntujya ubona mukuru. None se ubwo wundi mwatuganira muhereye kuki? Nyine ubwo ako kantu nako ndakamenye. Hari uburyo ndakamenye. No kubuje buriya nta mahirwe. Keretse niba hari icyo yaba yarakubeshye ko mukuru wa Kiringaraga. Nta kintu yambeshye. Bisa kuvuga ngo ako kantu nakamenye urumva hari ibirenze. Aya nta kibazo, nta kibazo gusa weho Rodrigue na Mukuru. Ndumva, ndumva. Sinzi mufitanye akantu ka. Ntabwo kureba umuvandimwe se si ibisanzwe. Aya nyine ukuntu uri kumumbazamo. Ndumva wagira ngo hari gahunda mwapanze. Niyo nta, niyo yaba nta gahunda ihari. Turagusura umuntu ni ibisanzwe. Kuba mubuze ni ikindi. Naje niteguye ko ndi bumubone kandi ndamubuze.